eeeh kuko abatutsi ntibumva nta rwanda rurimo cyenda na kane nta rwanda rurimo abatutsi nta rwanda ukwanza abatutsi nta rwanda rurimo na jenoside nta rwanda rurimo n'icyenda na kane nta rwanda rurimo ni bimwe rero wavuga ku isi hose nk'uko umuntu yiga alijebre ntiwagenda ubigisha hose ukabivuga kandi hose n'ubumva babyumva noneho kikaba nk'ikintu ki interinasiyonari ku isi hose ariko kitagira aho gishingiye rero iyo ikintu ushaka ko kigira inkomoko ku buryo n'uwakubaza wavuga ngo gituruka kigomba kumenyekana aho cyakoreye ni ye hehe bikubuhe butaka ese abo batutsi bari batuye ku buhe ese bari mu rwanda bonyine murebe ka kana hajye n'utugaruriraho ka ka bwa bwanabuvuga ngo se kuko bombi Jenoside rusigi yakorewe abatutsi abatwa bo bata niba ka nabuzanye abatwa abo ko bata nk'uko batahebwa bako ki batayihagaritse eeehumbwiragute ko inkotanyi zahagaritse jenoside eeeh kandi abantu mu gihugu akaba abacika abacikacu bakaba bari babarwa ku ntoki kandi izitaratera bakaba bari buzuye mu gihugu buzuye nta muntu ubanyeganyeza ahubwo ubwo ngubwo urushishoza ntiwajya utangira gufata ubeshya ko yayihagaritse soreri iyo nyito ikwiye guhinduka imirimbanye mwese nabasanga ngo iri ijambo murihindure nimubare kurihindura nahita mureba icyerekezo twita twerekeramo jenoside yateguwe n'inkotanyi igashyirwa mu bikorwa n'inkotanyi yakorewe abanyarwanda babaga mu gihugu n'abanyamahanga uhereye ku bwoko bw'abatutsi bakurikizaho ubw'abahutu ndetse n'ubw'abanyamahanga kandi na bugingo n'ubu igikorwa tukabivuga

bigomba ngombwa rero ko bimwe ntabwo tugahindura imwe itubahise eee abantu bagiye bapfa bakurikirana nta mpamvu yo kujya gufata jenoside ya kabiri ni imwe ahubwo uwishyuwe mu ya mbere we yarabonye maze amarira akaba yiviriyemo nta kibazo ntacyo tuzamubaza ariko nyiri gukurikiranwa wagomba kuzikurikiranwaho gukurikiranwa abo yishyuye bose muri jenoside nkuko yose ni imwe ni imwe nta jenoside ebyiri zabaye ni jenoside imwe yabaye ikorwa ahubwo mu buryo bukurikirana nkuko wava mu wa mbere ujya mu wa kabiri ikorwa mu byiciro bibi bitandukanye jenoside niyo nkuko yakorewe abanyarwanda ijya nkituyeya mbere yariyo nijoro nivuze ko mpungwamuhozi ujya nyine imana yacu dukunda yari koca ati nka jenoside yakorewe abanyarwanda yabyanditse ku rwibutso birabababaza cyane yakorewe abanyarwanda kuko atagezeho ariyo ntidukwiye gukorera ubusesenguzi kuko atagezeho akora abatutsi dore ni ukuvuga ngo iyo havuzwa abatutsi nta wundi muntu wapfuye nicyo bisobanura niba ukomeza kwemezwa mu bitaro nawe ukabyemeza utabizungura imirimbo nke bazavuga igihe wajya kubyemeza muri aya majwi wapfuye tubivugaho ikiri kare n'abari bivuze batabizi bayinduke njyuruside yateguwe na kagame ikigo bikorwa na kagame kandi ikorerwa abanyarwanda uhereye ku bwoko bw'abatutsi bakugezaho ubwoko bw'abahutu n'abanyamahanga baguhe bishiciwe mu gihugu bazize iyo jenoside nsaba murakoze hari icyo navuga ku bya jenoside mu gihe avuze ari kuvuga hano hari icyo ntemerango n'abavuga ko ari jenoside yakorewe abatutsi ariko se kuvuga ko batapfuye batishwe cyangwa batayikorewe ahabwo uburyo bivugwamo nibwo ntemera bukwiye gukosorwa gutya rero ikwiye kwitwa jenoside yateguwe n'inkotanyi yakorewe abanyarwanda bari mu gihugu n'abanyamahanga bari bakirimo duhereye ku batutsi babanje kwitwa tugakurikizaho n'abahutu ndetse n'abanyamahanga ko hari abaguyemo ariko ikitwa jenoside yateguwe n'inkotanyi yakorewe abanyarwanda uhereye ku batutsi igakurikizaho abahutu ku bw'inyungu zi nkotanyi kugira ngo zijye ku butegetsi ku bw'inyungu z'inkotanyi kugira ngo zibone igihugu ku bw'inkungu z'inkotanyi kugira ngo zanganisha abanyarwanda batazongera guhuza ku bw'inkungu z'inkotanyi kugira ngo zitandukanye burundu n'uyu munsi mu gihe cyo kwa kane cyo kujya kwibuka urebye mu mutima w'umuhutu ukuntu haba hameze kureba no mu w'umuhutu ukuntu haba hameze mu w'umutuku haba harimo umujinya mu w'umuhutu harimo ubwoba muba umwana wavutse muri bwa bwoko uko mubuze ari bubiri hose naho niko haba hameze icyo ibyagiye cyo kwibuka abantu bose baba buzuye abadayimoni uruhande rumwe mu bahutora abadayimoni bubwo bahino ntibikorerwa bagiye kuvuga mu murwa abatutsi agahita yongera kubona yuko uri umugome bitewe na ideoloji ya leta ya kagame ntabwo ari jenoside yakorewe abatutsi ni jenoside yakorewe yateguwe na kagame n'inkotanyi anini Eh, ikorerwa abanyarwanda bihera ko batutsi bifata no ku baho murakoze